Mwene data ndagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane nawe. Uyu mwanya nejejwe no kugaruka ngo njye nawe dufatanyirize hamwe kwigana ijambo ry'Imana. Mu kuri umutima wanjye muri uyu mwanya wakozweho cyane, udakozweho n'ikindi ni uko muri uyu mwanya hashize igihe kitari kinini menye inkuru y'akababaro hano mu Rwanda ku bantu babyutse nk'uko nawe ubyuka, bafite imigambi nk'iyo nawe ufite, bafite ibyo bateganya muri ubu buzima, bakabyuka bakajya aho bategera imodoka, aho bategera bisi, berekeje muri gahunda zitandukanye nk'uko nawe ubyuka ukagenda. Ariko wenda abenshi amakuru bayumvise cyangwa se bake, ariko ikibabaje kandi nifuza ko tutaza gutinzaho ibitekerezo cyane, ni uko abenshi urwo rugendo batarushoje, aho berekezaga ntibahageze. Uyu munsi rero mfashe uyu mwanya ngo twigane icyigisho gikomeye, icyigisho kivuga ngo hirya y'igituro, hirya y'igituro. Niba wabyumvise neza, tugiye kuvuga ku kintu imitima ya benshi yumva, amatwi ya benshi yumva, maze abantu bagasuhererwa. Benshi batinya kurebana n'urupfu mu maso, niyo mpamvu uyu munsi tugiye gufata iminota mike tuganire ku rupfu. Muri kumwe n'umuvandimwe wanyu ubifuriza amahoro y'Imana, Byiringiro Pacifique. Dusenga Imana. Muremyi w'ijuru n'isi, Mana ikomeye, njyewe nunteze amatwi turagushimira ko turiho, turagusabye ngo udushoboze kubaho turiho. Tugiye kwiga ijambo ryawe, tugiye kureba icyo wavuze kuri ubu buzima tubayeho ndetse no hirya yabwo. Uduhe Mwuka Wera adusobanurire mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, tubayeho mu isi idatanga ibyiringiro. Ndagira ngo nkwibutse ko atari umugambi w'Imana ko ku isi abantu bababara, ko ku isi abantu bapfusha, ko ku isi abantu basuhuza imitima, ko ku isi umuntu yunama mu maguru ye akibaza ubuzima abayeho, akibaza ejo he uko hazamera, igihe abuze uwari inshuti ye magara, igihe abuze umugabo, igihe abuze umugore, igihe umubyeyi abuze umwana we, igihe umwana abuze umubyeyi we akaba abaye imfubyi, abandi barabaye inshike. Ntago ibyo byari mu mugambi w'Imana. Imana irema umuntu yari imufitiye umugambi uhanitse kandi yamwifurizaga umunezero. Ibyo tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro, aho Imana mbere y'uko irema umuntu yamuremeye ibibasha kumunezeza byose, maze ifata umuntu yaremye imujyana mu ngobyi ya Edeni, maze iramubwira iti ngaho nimunezerwe, nimwishime. Kugira ngo ubyumve neza nshuti, igihe Imana yitegerezaga Adamu, yaramwitegereje ibona hari icyo abura, maze iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Nubona uri wenyine, nubona wigunze, nubona ubogoza amarira, ujye wibuka yuko
Imana umuremyi wawe itanezezwa n'uko umeze uko nguko. Humura, komera, Imana iri kumwe nawe. Wizere Uwiteka. Kuba wahura n'ibibazo, kuba wakisanga ibintu bitameze neza, reka uhange amaso Umukiza. Icyigisho tugiye kwigana kiravuga ngo hirya y'igituro. Imana imaze kurema umuntu mu ishusho yayo kandi atunganye, yaramubwiye imaze kumujyana mu ngobyi ya Edeni, imuha ijambo cyangwa se imubwira ikintu gikomeye cyane. Iramubwira iti ibiti byose byo muri iyi ngobyi wemererwa kubirya uko ushaka, keretse igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Umuntu bidatinze yaje kunyuranya n'umugambi w'Imana. Yakoze icyo Imana yamubujije. Yagambaniye ubugingo bwe, arabufata abushyira ku gicaniro kandi yagombaga gupfa. Ndagira ngo nkubwire nshuti y'Imana, Adamu na Eva bamaze gukora icyaha, bari bahamagaye urupfu ngo ruze rubajyane. Ndashima Imana cyane yuko Yesu Kristo yemeye akitanga, uhereye hariya mu ngobyi ya Edeni yaritambitse kugira ngo urupfu umunyabyaha yagombaga gupfa aba ari urupfa. Ndagira ngo nkubwire ngo kuri uriya munsi Adamu na Eva bakoraga icyaha, urupfu rwarabonetse. Hapfuye umwana w'intama washushanyaga Yesu Kristo, kandi uhereye ubwo urupfu rwahindutse umurage ku bantu bazabaho, uretse ubwo ku iherezo Yesu Kristo azarukuraho by'iteka ryose kuko yararunesheje. Rero uyu munsi iyo tuvuga urupfu rurimo imigabane ibiri. Hari urupfu rwa mbere, hakaba n'urupfu rwa kabiri. Iyo ni imvugo ya Bibiliya. Ndagira ngo uze kwibaza ngo mbese nzapfa uruhe rupfu muri izi zombi? Kuko ndagira ngo nkubwire, umuntu wese uzaboneka izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe, uyu azapfa urupfu rwa kabiri. Ndagira ngo nkubwire muvandimwe, umuntu utiyegurira Imana, umuntu ukomeza kwingingwa igihe kinini, akaninira ijwi ry'Imana, akarisuzugura, ntabwo azapfa rimwe. Azapfa urupfu abantu bose bapfa, ariko ku iherezo azapfa n'urupfu rwa kabiri. Uru rupfu nirwo Imana yarinze Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni. Kugeza ubu uru rupfu ruzwi n'umwana w'Imana Yesu Kristo wenyine, niwe uzi uru rupfu. Niyo mpamvu nshuti mukundwa, tugiye gusoma igitabo cy'Ibyahishuwe igice cyacyo cya 20. Ndasoma mpereye ku murongo wa 4 w'iki gice. Mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, ari bo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo. Abo barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Uyu ni umuzuko wa mbere. Umurongo wa 5, uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Aba bavuzwa aha kuri aya magambo, kuri uyu murongo, basigaye ntibazuke, ni abapfiriye mu byaha byabo. Ni abantu bapfuye ariko baranze kwiyegurira Imana, bityo bazagumishwa mu bituro ubwo Yesu azagaruka. Ntago bazazurwa mu muzuko wa mbere, kuko wo uzaba ureba abakiranutsi. Umurongo wa 6, ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, kandi ni uwera. Mwene data, nshuti y'Imana, wowe unteze amatwi, nkwifurije kuzaboneka mu muzuko wa mbere. Uyu muzuko ni umuzuko w'abakiranutsi. Turasomye ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, kandi ni uwera.
urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo imyaka 1000. Ndagira ngo nkubwire, nubwo iyi si tubayeho umunsi ku munsi ukwiriye guhora witeguye gusakirana n'urupfu, gukubitana narwo uko byamera kose. Iyi si ni isi yamanukiwe n'umwanzi, kandi nitwe twamwihamagariye, ariko ndashimira Imana ko itadutereranye, ahubwo uyizera akabana nayo abwirwa ijambo rikomeye ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami wacu, hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Ni gute mu gihe isi yacitse ururondogoro, mu gihe abantu bose bibaza ibiri kuba, Imana ivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu? Gupfa upfiriye muri Yesu ni gute? Ni ukuba waremeye kumwakira, ukemera irarika rye ukibasha kuryumva, ijwi ry'Imana rikaguhamagara ukemera ukaryitaba, ukaba ugenda uriho ariko izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Kubaho izina ryawe ritari mu gitabo cy'ubugingo, ubuse ndabyita ngo iki? Ni igihombo gikomeye, ni igihombo gikomeye. Kuba mu isi ukazabura ijuru, uzaba ubuze ibintu byose. Mwene data, ntitaye ku kuba waba umaze imyaka myinshi usenga, ntitaye ku kuba waba wiyita ko uri umukristo cyangwa umukiranutsi, ongera utekereze ku nzira zawe, ongera utekereze ku irarika Imana yagiye ikurarika, ongera utekereze niba ugendana n'Imana, ongera wiyuzuze nayo, ongera usuzume urugendo rwawe, kugira ngo igihe icyo ari cyo cyose urupfu rwazira, nawe usorerweho amagambo avuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Mbega uburyo Imana wowe uriho iguhaye amahirwe yo kugira ngo wongere wisuzume. Rero nidukomeza tukareba ku murongo wa 11 w'igice cya 20 cy'ibyahishuwe, haranditswe ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. 12 mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, ari cyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. 13 inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo, bacirwa imanza zikwiriye ibyo bakoze, umuntu wese acirwa urubanza rukwiriye ibyo yakoze. 14 urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro niyo rupfu rwa kabiri. Ubundi uru rupfu rwa kabiri rwateguriwe Satani n'abadayimoni be, ba bandi bigometse mu ijuru. None kuki wifuza kujya kuvumba uyu muriro? Kuki wifuza kujya kuwota? Ndagira nkubwire ngo abantu bapfa mwene data barimo imigabane ibiri. Harimo umugabane w'abantu bemera irarika ry'Imana bakihana ibyaha byabo, bakagendana n'Imana aho ibayobora hose. Aba twabonye ko baboneka mu muzuko wa mbere, umuzuko w'abakiranutsi, aba bazimana na Kristo. Mu Batesalonike urwandiko rwa mbere igice cyaho cya 4, aba barazurwa, maze abakristo bazaba bariho bagahindurwa, bagasanganira umwami mu kirere. Ariko abandi bo ntibazuka, bategereza nyuma umuzuko wa kabiri, ari umuzuko w'abanyabyaha. Reka unyemerere kuri uyu mwanya nkubwire ngo ikibazo si ugupfa, ikibazo si ukuba imodoka iri kugenda igakora impanuka abayirimo bagapfa. Nubwo mbizi neza ko ibyo kubivuga ku muntu ubabaye, ku muntu wabuzuwe bitoroshye, ariko uwo yashoje urugendo, ahasigaye n'ahawe. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Tegura inzira zawe bigishoboka. Imigambi ufite uyu munsi sinyizi, ibyo wifuza kugeraho muri ubu buzima simbizi, gusa icyo nzi neza ni uko umuntu wese uriho aba afite ibyo agamije. Ariko ibuka amagambo Yesu yavuze ngo
mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibindi byose muzabyongererwa. Kugenda mu muhanda, kugenda mu modoka, kwifata ukajya mu gitanda ukaryama ariko utari kumwe na Yesu, nta bwiyahuzi buruta ubwo. Reka mwe kugenda mumeze nk'ibyihebe, reka twe kugenda tumeze nk'abiyahura mu muhanda, ahubwo tugendane na Yesu. Umuntu uri kumwe n'Imana aba afite ubwishingizi nyakuri, urupfu ntabasha kurutinya. Nzi benshi mu ijambo ry'Imana bahangaye kurebana n'urupfu aho kugira ngo batandukane n'umunezero w'ijuru. Mwene data, impamvu yatumye ntegura iki cyigisho ni ukugira ngo nkubwire ngo iyuzuze nayo. Shyira ku ruhande ibintu biguhuza, bituma utiyunga n'Imana, bituma udashaka kugendana n'Imana. Ntihagire ukubeshya, ubuzima ni buto. Ubuzima butarimo Yesu nta gisobanuro bugira. Reka njye nawe duharanire kugira amazina yacu mu gitabo cy'ubugingo. Igitabo cy'ubugingo umuntu acyandikwamo iyo avuze ati, Mana, ndambiwe inzira yo kukugomera, ndambiwe kugenda nk'icyigenge, nkweguriye imibereho yanjye, bari wowe unyobora. Uyu muntu iyo yemeye kwihana ibyaha bye, agasubiza ibyibano, agasaba imbabazi abo yahemukiye, akikubita imbere y'Imana akayisaba imbabazi, uyu muntu Imana iramubabarira, yandika izina rye ubudasibangana mu bitabo byo mu ijuru. Rero uyu nguyu ntabwo urupfu rwa kabiri rumufiteho ububasha. Urupfu rwa kabiri rureba bande? N'abantu banze kwihana. Abantu banze kwihana bazapfa kabiri, uretse ko hari n'abazapfa gatatu. Mwene data, ndakwinginga ngo usingire icyo Kristo yadufatiye. Yesu yavuze amagambo akomeye ngo, mu isi mugira umubabaro, ariko muhumure nanesheje isi. Kandi aravuga ati, ni njye kuzuka n'ubugingo. Unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Mwene data, uhumeka uriho unyumva unteze amatwi, zirikana ko hirya y'ubu buzima hari ubundi. Hirya y'urupfu tumaze gusoma yuko inyanja zizagarura abo zamize. Ibi bivugiwe iki? Ni uko hari abantu bagiye batwikwa, ivu ryabo rigashyirwa mu mazi, abantu bakabona nta byiringiro by'uko abo bantu bazongera kubaho. Oya, Imana yavuze bikabaho, yategeka bigakomera. Imana yabumbabumbye umuntu mu mukungugu, izahamagara aba bantu kandi bazazuka. Ikibazo ni iki? Uzaba uri mu ruhe ruhande? Uzaba uri mu ruhe ruhande? Ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo iby'umuntu birangirira mu gituro, ntabwo iby'umuntu birangira kuko akoze impanuka agapfa, ntabwo iby'umuntu birangira kuko arwaye agapfa, ntabwo iby'umuntu birangira kuko aguye mu gico cy'ibyihebe bikamwica. Ntabwo biba birangiriye aho ngaho. Haba hazaboneka umunsi uyu muntu azazurwa, agahabwa ingororano zikwiriye ibyo yakoze akiri muri ubu buzima. Ndagira ngo nkubwire, Imana mu rugendo rwayo rwo kuva mu ijuru ikaza ku isi binyuze muri Kristo, yifuje kuturinda urupfu rwa kabiri. Uru rupfu rwa mbere rwo abantu b'Imana bararupfa, ndetse n'abanze kuyumvira bararupfa, ariko ikibazo ni iki? Bazaboneka mu wuhe muzuko? Nagiye numva abantu benshi bavuga ngo ibyo bintu byo kuzuka abakristo bihaye ngo ntago bizabaho. Ntago abantu bazazuka. Niba wariremye uhakane ko no kuzuka bizabaho. Uzi uko waje, uzi uko wavutse, uzi uko wageze ku isi, komeza ubikerense. Ariko uyu munsi niwumva ijwi ryayo, ntiwinangire umutima. Ndagira ngo nkubwire ngo hari ibyiringiro hirya y'igituro, ariko ibyo byiringiro bigirwa n'abantu bagendana nabyo bakiri muri ubu buzima. Abo bantu nibo bazi neza yuko iwabo atari ku isi, ahubwo iwabo ari hirya y'izuba. Abafilipi igice cya 3 umurongo wa 20, hari amagambo meza nkunda cyane avuga ngo, Abafilipi igice cya 3 umurongo wa 20 haranditswe ngo, naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza kazava, ari we mwami wacu Yesu Kristo. Igihe Yesu yabwiraga abigishwa be ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere,
mu rugo rwa data hariyo amazu menshi, iyo aba adahari mba mbibabwiye ko ngiye kubategurira ahanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Imitima y'aba bigishwa yabonaga yuko icitse intege, kuko Umukiza yari abahishuriye ko ari bugufi bwo gutandukanywa nabo. Ariko mu kuba Yesu yarababwiye ngo ngiye kubategurira ahanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo, yari anababwiye ngo nimutegure imitima yanyu. Yesu yari agiye kubategurira amazu mu ijuru, ariko nabo bari bafite umukoro ukomeye cyane, ikizami gikomeye cyo gusigara batunganya imitima yabo, bagitegurira kuzaba muri aya mazu yo mu ijuru. Yesu yari agiye kubaka amazu mu ijuru, agiye kuyabategurira, ariko nabo bari bafite inshingano ikomeye yo gutegura imitima yabo. Mwene data, mushiki wanjye, ndi gusatira umusozo, nyemerera nkubwire ngo tegura umutima wawe, gendana n'Imana, iyuzuze nayo, iyunge nayo, kuraho inzitizi zose, ibigutandukanya nayo bikureho. Umuntu byamumarira iki gutunga ibyo mu isi byose twirukaho, ariko ntiyakwa ubugingo bwe? Aya magambo uyatekerezeho, Mwuka w'Imana ayashimangire mu bitekerezo byawe. Bidatinze Kristo agiye kugaruka, azakuraho urupfu, azakuraho kubabara, azakuraho gusuhuza umutima, azabishyiraho iherezo. Ariko ikibazo, uzaba uri mu ruhe ruhande? Uzaba uri mu ruhande rw'abazavuga bati ngiriya Imana yacu twategerezaga ituzaniye agakiza? Nkwifurije kugira ibyo byiringiro, kandi niba ufite ibiri kukubabaza uyu munsi, hanga amaso Umukiza. Niba ufite intimba, hanga amaso Umukiza. Niba wagize ibyago, hanga amaso Umukiza. Niba wabuze inshuti, hanga amaso Umukiza. Niba uri mu bushomeri, hanga amaso Umukiza. Niba ubuze epfo na ruguru, ubuze amahoro mu isi, hanga amaso Umukiza. Amahoro ni Yesu uyatanga. Nkwifurije ko Yesu yatanga umutima wawe. Nkwifurije amahoro atangwa n'Imana, kandi ibyo nkwifurije nanjye nibyo nifuza. Imana njye namwe izaduhe amaherezo meza, kandi ayo maherezo ashingiye ku mahitamo dukora uyu munsi. Imana itugirire neza, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Dusenge. Data, imvugo yanjye yuzuyemo amakaraza ibasha kudasobanura neza ibi bintu, ariko Mwuka w'Imana, wa wundi utsinda imitima, akemeza umuntu nubwo yaba yarigize akaraha kajya he, aganiriza umutima w'umuntu wumvise kino cyigisho. Twe guhindira imishyitsi imbere y'urupfu, ubwo tubona abacu bamanuka bajya mu bituro, ubwo tubona hirya no hino kubura epfo na ruguru, turagusabye ngo uduhe kuguhungiraho, we bwugamo bw'umugaru. Uduhe ibyiringiro Mana, ubwo turi mu isi idatanga ibyiringiro, utube bugufi, kandi tuzi ko witeguye kubikora. Amahoro utanga nabane natwe, amahoro utanga nabane n'itorero ryawe, amahoro utanga nabane n'imiryango yacu, amahoro utanga nabane n'igihugu cyacu. Tubigusabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.